amateka yanditswe n'amaraso ntiyasibwa n'ibinyoma byanditswe n'abakuru. The history is written in blood and not erased with ink. Nimuze twiyubakire igihugu cyacu, tureme urukundo rushya, duhuze imiryango mu mahoro, maze izina jenoside ricike burundu. Kuri iyi nshuro ya 32 turibuka abacu bapfuye rubi. Bari abantu nkatwe, bazize uko bavutse ntituzabibagirwa. Abo baziranenge batandukanijwe n'amatage, kubaho kwabo ntibyakunze. Bari abantu nkatwe ntituzabibagirwa. Bagiraga gahunda no kuba umwe bakabikunda, bakanga amakimbirane nk'abakunda. Nimuze dusubire tubibuke, twibuke twiyubaka. Bagendanaga ubwitonzi, nta kwishyira hejuru ngo baranze, aho bari hose bakaba barinze. Niyo wabaga ubarusha ubutunzi, bagusanganizaga ubwitonzi. Bari imfura, barabaziranenge, bari abantu nkatwe, turabibuka. Turibuka inshuti n'abavandimwe, abo twabanaga kuri iyi si ari bazima. Imirimo bakoze kuri iyi si turayibuka, ikatubera urwibutso. Inkuba ntishobora gukubita ahantu hamwe inshuro ebyiri. U Rwanda rwakubiswe nabi mu 1994, ntiruzongera gukubitwa ukundi. Lightning never strikes the same place twice. Rwanda was badly beaten in 1994 and will never happen again. Abo bagiraga urukundo kuri bo gusabana ntibibe igihendo. Niyo babaga bafitanye ikibazo, bicaraga aho mu gacaca bagacocagura ibyo bibatanya. Shenge bakundaga amahoro maze bakagira urugwiro, bityo gusurwa bikabahira. Wabasanga gushaka amaronko bakaguha n'ibirenze mirongo. Oya ndabibuka sinzabibagirwa, niyo nava aha nkajya mu murwa. Oya sinzabibagirwa na gato, namwe mumfashe duhore tubibuka, twibuke twiyubaka. Shenge basengaga Imana rugira, muri byose bahagaharanira kwigira. Naho rupfu yahoraga bahigira, iminsi akayigera yigerura, nayo intego yari ukubarimbura. Abo bavandimwe nyakuri, izo nshuti nziza z'ukuri, nubwo bansize nkiri muto, uwabanyereka aka gato nabashimira nta gahato. Bari imfura, barabaziranenge, bari abantu nkatwe, turabibuka. Abanyarwanda ntidushobora gusubiza inyuma cyangwa ngo tuvaneho ibibi byatubayeho, ariko dufite ubushobozi bwo kugena ejo heza hazaza h'u Rwanda no gutuma ibyabaye bitazongera ukundi. Rwanda, reka amateka yabo muri kirisi, abibwiraga yuko nta heza ejo hazaza dufite, bemezwe n'uko wavuye kure kandi hari hagoye. Ubu turiho kandi tuzaba. Rwanda, let your history shine on the world. Who
said we don't have a bright future. With that, we have come a long way and it was difficult. We are now. aba bavandimwe bifuzaga kuba umwe kandi n'intego yabo ikaba imwe. Bari abanyarwanda bifuzaga kwanda, ariko kubaho ntibyakunda. 94 irabahinda. Bakorewe ubugome amahoro abingume, kandi Rwanda bifuzaga kuhaguma, ariko urupfu yahoraga higima. Kuko atabifurizaga kurama, arabajyana bambura ubuzima. Bakoraga imirimo bayikunze, nanjye nkabona ndabikunze, ariko kubaho ntibyakunze. 94 yarabahinze, naho urupfu nawe arabarenze. Ariko se shenge ubu mvuga iki? Ariko kandi njye ngirente kwabo beza badahari ngo ngire icyo mvuga bananyumva. Ariko se shenge mbakure bari imfura, barabaziranenge, bari abantu nkatwe, turabibuka. We Rwandans, we cannot go back in time or move bad things that happened to us, but we have the ability to determine the future and make sure that what happened will not happen again. We Rwandans, we never die twice. We have died once, and that's enough. It will be a pity if we agreed to die twice. We want Rwandans of living readers who understand that we will never die twice. Twese hamwe banyarwanda twemeze kuba nitwe tuzi iby'uru Rwanda kurusha abandi bose. Dushyire hamwe duhindure amateka, duhangane n'abashaka kuduca intege. Ese ko jenoside yabatwaye bakazira ubusa ntacyo batwaye, bakazira uko bavutse ari ntacyo babaye, kugera n'aho babuze ubuzima kandi shenge bari bazima. Ni ukuri mbivuga simbihimba, kuri twe habayeho guhomba. Shenge ni ukuri twabuze abacu, ubu bakabaye batuye iwacu, tukicara tugasangira ibyacu. Ariko se shenge mbakure ko bagiye badasezeye kubw'iby'iminsi bibi yabakoreye, bakabura ubuzima bazira ubusa, ngo nuko ngo batase. Ariko dukwiye gukomera, bityo tukirinda n'amarira, kuko ntawe bigeze bagomera. Abo baziranenge b'ukuri ubu bari mu ijuru ry'ukuri. Bari imfura, barabaziranenge, bari abantu nkatwe, turabibuka. We Rwandans have decided to shoulder our burdens. We have solutions to them. We don't care if they are twins and they don't wish us well. We are ready to fight in any way we can to protect the borders of Rwanda. It's possible that if all Rwandans come together, we will be able to get out of this historical mess that we are stuck in. In our own strength and in our own wisdom, we trust in God and it is. Twebwe abanyarwanda ntitubayeho ku byifuzo by'abanyamahanga. Dufite ubuzima tugomba kubaho. Abanyarwanda twabaye ubu, turibuka tukiyubaha, tutubakiye gusenya, ahubwo dusenyera umugozi umwe w'ubudaheranwa bw'u Rwanda. Sisi Wanyarwanda hatuishi kwa matakwa ya wageni, tuna maisha ya kuishi Wanyarwanda. Tumekuwa kitu kimoja, tunakumbuka
tunajenga, hatuharibu, lakini tunaharibu uzi mmoja wa uadilifu wa Rwanda. Nukuri nimuze dushikame, isoko tuvomaho ntigakame, twe guhagarika imitima, twe guheranwa n'agahinda, twese Imana iradukunda. Munyarwanda komera, Rwanda nawe tengamara, nukuri sugira usagambe, iwacu amahoro asage, kandi ahora ari wo murage. Humura Rwanda ufite abawe, kuko umutekano twarawuhawe, ubu dufite intore barusha intambwe, ntiduteze kumera nk'abatawe, Perezida Paul Kagame twaramuhawe. Yadukuye kura tugeza heza, maze ibyiza byose arabiduhaza, imico n'imyifatire turabigwiza, bityo buri gihe akadutoza ngo duhore dukora ibyiza. Yakoze ibyiza tugeza kuri byinshi, aharanira ko dutuza dukiza byinshi, uwo turamusabira amahoro menshi, Imana rugira iturusha byinshi, igihora imuha umugisha mwinshi. Bari imfura, barabaziranenge, bari abantu nkatwe, turabibuka. Nous sommes prêts à affronter par tous les moyens de force armée et établir mesures de défense très fortes à nos frontières, comme le Rwanda. Twebisa abarwande ke tozari na politiki na nyamahanga, dufite verite toza na posa bamususu wa Rwande, tokora koma yango pe eko barabara mutemana yo, dusenyera musisi ya moko ya budaheranwa ya Rwanda. Uwazaduhora hafi ingoma ibihumbi, n'iyamahanga yabibona ukundi, kuba tumufite niryo banga, ntituzamusiga ngo tujye imahanga, kandi nawe ntazigera dutanga. Shenge turi mu bwato, kandi uwo mvuga niwe musare, uramusiga ujyane nande, twese hamwe abanyarwanda dukomeze kwibuka twiyubaka. Humura Rwanda, tuzutekane, urumuri ntiruzazima, tekana utengamare. Humura Rwanda, tuzutekane, urumuri ntiruzazima, tekana utengamare. Humura Rwanda, tuzutekane, urumuri ntiruzazima, tekana utengamare. Barakoze urubyiruko rwo muri Club Never Again, baratugaragariza rwose icyizere cy'u Rwanda rw'ahazaza rwiza. Mwakoze cyane nyakubahwa umushyitsi mukuru, tugeze mu mwanya wo kumva ubuhamya tugezwaho na Ntaganda Jean Paul. Yegera imbere afate uyu mwanya atubwire